Bapfushije umuntu, ubu njyewe napfusha umuntu nkajya kwa porodinga? Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. A few moments later. Mwa babyeyi mwe, mwa basore mwe, mwa nkumi mwe, mwa basaza mwe, abakecuru mwe, abagabo mwe, mwa badamu mwe, twakiriye na yombi support yanyu mu mugisha. Ni amafaranga, ni ibitekerezo, ni amasengesho. Rero turasabye ubifitiye ubushobozi adufate mu mugongo, utabifitiye ubushobozi abumbura akanwa avuge ngo: "Mana, uyu musaza Imana imuhire uko ridashira." N'uwo bitareba, ariko nibwira ko urupfu ntawe rutareba, nibwira ko gupfusha no gupfa ntawe bitareba. Rero uzi ko azapfa wese, cyangwa zikaba azi ko azitabaza abandi bakamutabara. None se inyungu uratse imodoka uyikure hano Kacyiru, ugenda ifunge hejuru, unyuze Nyagasambu, uzamuke hejuru ku murenge wa Fumbwe, ureba Muhazi hasi, uranywa ibihumbi bitari munsi ya 20, 25. Hanyuma birashoboka, biraterwa n'aho umuntu aza kuba ataha. Izo views ntabwo wazikuramo.